nari ngiye Kinyamakara ndangije imodoka iratugusha umva abantu barapfa no kuvuga ngo umushoferi yaragiye akubita umugina sinzi niba abantu bawuzi iragaruka irituruna imbere haraponda iragaruka nyikubitaho urugi rufata mu nda ruratabura rugeza hasi base yangirangirika uruhago n'amara ku buryo afite icya kabiri cy'amara na base yangiye yarangiritse umuzenguruko wose ku buryo namaze igihe kinini mu kagare mara igihe kinini mu mbaga ebyiri imodoka indyamira umutwe ubu hano haradoze hano hari harigise ariko abaganga bakomeza kugenda bahabyiringira urabona ko Imana yagerageje kongera kunteranya rwose ni nayo mpamvu numva yakoze ibintu bikomeye ku buzima bwanjye ikindi cyuma urumva rumwe urugi rwafashe hano ruratabura rugeza hasi ikindi cyuma gifata hano mu itako wenda reka mbere gaho gatoya Yesu hano harimo umwenge wanze gusibangana ubure bagiye babaga na hamwe na aka kaguru rero ntikanahina n'amaguru yanjye ntabwo areshya noneho barambyukije barangije basanga amara yangiritse basanga base yangiritse ku buryo napfuye inshuro 3 zose ariko Imana igakomeza kugenda inza na Perezida wa Repubulika iyo yazaga mu ntara y'Amajyepfo nige namufotoraga na za Nyamagabe hose ni Muhanga nakoreraga intara ntugire ngo ni akarere cyangwa ni iki natsindiraga amasoko mu rwego rw'uturere nkagenda bakorera utuvideo udufilme documentaire tuntu nk'utwo ngutwo wigeze ufotora Perezida byahatari nicyo kintu nzwi ujye ubyibuka Yesu mwami ubwo hari nka ryari ni aho se ubwo wabyibuka wenda mu za 2013 mu kujyana hasi ama graduation na 14 kuko nakoze accident muri 2015 mu mezi ya mbere muri icyo gihe rero nakoreranaga n'uturere nk'ubwo nakoze accident nakoranaga n'akarere ka Nyamagabe nakahuye mu by'amafoto mu bintu by'amafoto na video rero mva rero ko Imana yari yaranteje imbere ubwo y'abayobozi bajyagayo nyine harwiyemeza mirimo ufite isoko niwe wafotora Yesu mwami banyambikaga baje ivuye muri presidence hani gihe rero nka Jeanette Kagame yarafite imishinga akorera za Nyamagabe inshuro zose rero yazaga nigewe nabikoraga bananyibuka yigeze no kumpaga carte Jeanette Kagame arambwira ati jewe nkurikije ukuntu mbona uri sharp uzafata album uyinzanire ampereza n'agakarite ariko ndangije ngira ubwo banarakize fotora Perezida ubu noneho tujyana na Jeanette Kagame ariko nyene hari ukuntu satana zakaguhugura akavuga tuzaca ye baba we ubu nuko wakerebutse hari ahantu umuntu aba yatangira kwitinya ariko mana ubundi urahari Yesu uri murampana ni ibyaha nagukoreye nibiki ndashima Imana yuko Imana igibasha kumara umubabaro kandi ishobora gutanga umunezero mu bintu bitashobokaga hari igihe njya nicara nkareba imibabaro mfite naje kurwara ndaremba hahandi umusatsi washizeho ikibuno kibibisebe udutsinsi natubibisebe ntabwo nabona mbese mu mugongo hose kubera kuryama cyane urumva nahamaze imyaka 3 ndetse buri munsi kandi nero ubuntu ajyanye korerera imitwaro niwe data kandi niwe dusangire yaduhaye message ngo iduha ubutumwa kugira ngo tubukugezeho iyi envelope ni muyakire hanyuma Imana ibaha umugisha
ikindi ni uko tugukunda wowe n'umuryango wawe. Dusangire TV yabashije kuntekerezaho, muri ababyeyi beza, muri abavandimwe banjye. Imana yagiye imbwira ko igiye kumpa abavandimwe. Uzasubize mu mubabaro wanjye. Aleluya. Mubabaro wanjye. Nuntabara ukankiza uburwayi, nuntabara ngahagarara hera, nuntabara uzantabara untabaye. n'abavandimwe muri Kristo Yesu, abo watugeze kuba bo muri wowe Yesu. Ukaduhuriza aha ngaha ngo tuvuge ubuntu bwawe kandi tuvuge urukundo rwawe, tuvuge ibintu by'imbaraga nyinshi wakoze mu buzima bwacu. Ubihererwe icyubahiro mwami, mwami Imana ikomeye. Tukweretse byose bigiye kubera hano. Reka ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru mwami. Reka mwami Imana igiti kitatewe nawe mu buzima bwacu gikurweho n'amaraso yawe mwami, kugira ngo mu byo dukora byose mwami Imana haboneka akamero kawe, kandi tugane mu mwuzuro wawe data. Ngohererwe icyubahiro hano mwami Imana igira neza. Icyampa ngo dutege amatwi mwami Imana igira neza, kuko niwe ugenzura mwami. Mu izina rya Yesu Kristo ngo bana natwe muri byose. Amen. Amen. Niwe data kandi niwe mama.
azajyamo imbaraga, iryo ni isezerano y'amara. Buri munsi azajyamo imbaraga, iryo ni isezerano y'amara. Mana yanjye komeza ujye umfasha, utaramire nteze icyo umbwira, mpore nizeye ijambo wambwiye, sinkabure ku mbaraga zawe, no mu bikomeye biriho ubu, undamburira amaboko yawe, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Amina. ya ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe. Ni indirimbo yo mu gitabo ariko irimo amagambo meza kandi ni amagambo ahumuriza abantu bababaye. Bakunzi ba Dusangire TV, ni initiative nziza cyane yagizwe n'abantu bakorera Imana mu buryo butandukanye, bwo gufasha abantu kubakorera ubuvugizi bababaye cyangwa no kubafasha mu bushobozi uko Imana ibibashoboje. Ngira ngo ni ibintu byiza. Turi hano kuri uyu mumama bigizwemo uruhare nyine n'iyi Dusangire, nk'uko murimo mubibona. Ni Joel w'iyobokamana. Iyi nkuru murayumva ku Iyobokamana TV, mushobora kuyikurikira ku Iriba TV, kuri Dusangire TV, mu rwego rwo kugira ngo abo butumwa bubashe kugera ku bantu benshi batandukanye. Turi kumwe rero na mama Charlene ndetse na Charlene. Dusuye uno mubyeyi rero, dusuye uno mubyeyi, tugiye kuganira. Impamvu mwumva muranzi ko nsanzwe mvugira hejuru, ariko hari ibintu ubona cyangwa amakuru ubona agatuma byanze bikunze ugomba guca bugufiya ukagabanya ijwi ku buryo mba nabuze icyo mvuga. Ariko hari umuntu ejo bundi watwigishije amagambo akomeye cyane, atubwira uburyo ngo Imana ari umuvunjayi w'ibihe. Imana izakuvunjira igihe, ibintu byose birashoboka. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo abajyana na Yesu gutabara abandi kumwe wa muririmbyi abiririmbye nibo bajya bagabana umugisha w'Imana. Wowe ubona uriho neza, uguwe neza, uri mu bihe byawe byiza, ukwiye kujya ushima Imana ariko ukibuka kwifatanya n'abantu bababaye, kubera yuko Imana ni umuvunjayi w'ibihe, irabihindura. Hari igihe biba byiza, hari igihe biba bibi bikanga. Mama Charlene, nguhaye ikaze. Nubwo twatangiye uriya musore waducurangiraga dusengera, ariko banzu turagize Imana kugira ngo ize kubana natwe mu gikorwa cyangwa mu kiganiro tugiye kugirira ahangaha ko uyu mumama. Imana ize kubana natwe. Mwami wacu Yesu, turagushimye kubera ko mu bibaho byose tugomba gushima izina ryawe. Ibyiza n'ibibi ujya wohereza kuri twebwe cyangwa ibyo tubona byose ni urukundo dukunda. Muri uyu mwanya twaje gusura mwene data kuko ari cyo gikorwa cy'urukundo wadusigiye ngo tujye tugikora. Tuje kubabarana nawe muri iyi minota, ariko ndagushimye cyane kuri Imana yabanye nawe igihe tutari duhari, igihe batari bahari, ugakora ibyananiye abantu, akaba agihumeka, akaba kirya mu nzu yawe, kandi izina ryawe akaba ataragihakana cyangwa ngo arituke. Ndagushimye Mwami. Muri uyu mwanya
ndakwinginze ngo udufashe icyo kuvuga twe ntacyo dufite, ariko wowe ubane natwe muri uyu mwanya, kandi umuntu wese uzakurikira iki kiganiro kizamutere mu ndi mutima w'urukundo no guca bugufi, kubera nzi neza ko uri umuvunjayi w'ibihe. Hanyuma mu bihe byo guseka tujye dusekana n'abaseka, mu bihe byo kurira tujye turirana n'abarira, kugira ngo natwe umunsi w'amarira uzatwibuke ko twariranye n'abandi. Uyu muryango twinjiyemo niwe watuyoboye urahatugeza, kubw'umutima wawe ufite. Unyemerere cyane tukimara kushyika aha, bongere bagire ibyiringiro bifite biruta ibyo bafite, kuko nabonye ukuntu bagushikamishije umutima. Bibera isomo abiheba n'abisabira gupfa, bamenye kuri Imana itagira ikosa, kandi uri Imana irindira umuntu mu busabusa. Dufashe rero twese muri iki kiganiro, uri mu ijuru ukitegereze, kandi udushyigikire mu bundi buryo mu izina rya Yesu. Amen. Yego, ni ikaze rero. Reka ntangire mbaza wenda, uyu ni mama Charlene, muramuzi. Uyu nguyu niwe Charlene, abantu baramuzi cyane. Ngira ngo uno mu mama niwe bagiye guha mikrofone ubundi imbere yuko dukomeza akabanza katwibwira, noneho dukaza rero twinjira mu kiganiro. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Nibagwire Annonciata, ndi umubyeyi w'abana 4 n'abuzukuru 3. Shimiye Imana rero ku bwanyu. Yego. Imana niyo igambira igasohoza, ariko abantu bo hari igihe babigambira bakanabitekereza ntibikunde. Shimiye Imana rero kuduha aka kanya ko kugira ngo tuganire. Shimiye Imana ko yantekerejeho. Imana itagutekerejeho nta n'uwana kureba. Munkoreye surprise. Ndishimye cyane cyane ko nari mfite n'amakuru yanyu. Okay. Imana rero ibaho umugisha. Amen. Ngira ngo murabyumva rero yuko abarokore nyine akenshi ibintu byabo ntibijya bitungurana, amakuru yarahari. Charlene, umeze neza? Reka umeze neza? Ni umeze neza. Dusangire se mukora gute? Ni iki? First of all, umuntu ashobora kwibaza akabona Dusangire TV kavuga ati se bigarukira kuri YouTube, se bigiye ni Dusangire ni muri bantu cyo bundi wenda kugira ngo wenda bariho duhera mbere yuko twinjira mu kiganiro. Nyine nk'uko izina hano ku mupira byanditse ni Dusangire. Gusangira ibintu byinshi, gusangira ibyishimo, gusangira umubabaro, gusangira nyine buri kintu, buri cyiciro cyose cy'ubuzima. Dusangire TV cyangwa Dusangire organization cyangwa se family ntago igira aho igarukira, ni ku bantu bababaye nyine. Abantu bababaye ku isi hariho abantu benshi bababaye. Twagiye tubisobanura kenshi abantu bariza ko wenda hano kuyoboka Imana ushaka kuba batabizi, nawe kwiriba ni umuryango watangijwe na couple iba hanze, ngo ni initiative bagize yo kuba hafi y'abantu bababaye mu bushobozi bwabo bafite, n'ibintu bikagenda byaguka. Bafasha abantu bagiye batandukanye, abarwayi, abana b'abakobwa babyariye iwabo batishoboye, abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bategeye mu 1994, abana bo mu mihanda, abantu nyine ibyiciro, abantu bagiye bababaye b'ibyiciro bigiye bitandukanye, ntabwo bagira aho bagarukira. Ariko ntabwo ari kuri wa wundi waburaye rimwe ngo arashaka ubufasha. Oya, hari abantu baba bababaye pe. Mufasha ababuraye kabiri. Oya, hari abantu baba yego nibyo ndibirumvikana, ariko yego nyine mufasha wa muntu undi w'intege ko umuntu wese abona akavuga ati uyu muntu koko Dusangire yari ikwiye kumufasha. nanjye uyu nguyu namuharira. Icyo ngicyo bakora. So rero buri cyumweru dusura umuntu twateganyije bitewe n'ibihari nuko twabiteguye. Ikindi kandi ntago bahejwe, si kuvuga ngo nuko yatangijwe niyo couple ngo ntago bashaka
abantu bajoyininze wasanga kiba igikorwa kinini cyane kiri global cyangwa kikagera kure cyane kugeza aho ubu ngubu turi. Rero nta wanga amaboko, nta wanga amafaranga ajya mu yandi, nta wanga ubushobozi bujya mu bundi. Shavuga ati ndashaka kubajoyininga, nawe ukaza ukatubajoyininga. You are welcome. Uhawe ikaze pe. Ariko dusangire nyine tuhari kubw'abo bantu bababaye mu bushobozi bwacu. Okay. Ushinzwe mwiki? Yewe. Genda organize ibintu nkabishaka umurongo. Umworoganizateri. Ni coordinateur. Ngira ngo ni initiative nziza kandi rwose ni igikorwa cyiza Imana ibaho umugisha pe. Abajyana na Yesu gutabara abandi bagabana umugisha w'Imana. Uno mu mama rero mwamumenye gute, byaje gute? Wenda reka mbaze mama Charlene. Okay. Urabona iyo abantu babonye ibiganiro cyangwa dutanga nimero, hari abantu baturangira ati uyu muntu afite ikibazo, ari umuntu ufite ikibazo. Uyu mumama rero nitwe twamuhamagaye, turamuhamagara, turanamukurikirana. Ariko noneho usibye kwenda bitari bukunde ngo amafoto ye agaragare, ntabwo turi buyabereke. Ngewe banyeretse amafoto ye, mpita numva koko akwiye gusurwa. Tukamusura, tukamubwira ko Imana imukunda, tukamubwira ko Imana imwitayeho, ariko tukagira ntabwo waza gusura umuntu urwaye imbokoboko. Ubwo rero ni muri urwo rwego iyo turi gukora ibiganiro ahantu hatandukanye, tuba turi kubwira abantu ngo umuntu uzi umuntu ufite iki kibazo iki n'iki, kuko dushyiraho nimero zacu, mujye mumutubwira. Yego. Okay. Ni muri ubwo buryo rero mwamenye. Twamuhamagaye turamubwira ngo turashaka kuzaza kumusura adusangire. Okay. Yego. Ngira ngo ni ibintu byumvikana. Noneho hera no mu mama microphone rero sasa. Mama baragusuye rero kandi ntabwo bigutunguye nkuko wabivuze, birumvikana. Ngewe ibyo ngibyo mpita mbyumva cyane, n'abandi bantu b'abarokore barabyumva. Sitwirirwa tubitindaho cyane, ariko ndashaka noneho muri makeya ikibazo cyanyu kimeze gute, cyatangiye ryari, cyagenze ute, mbese kugira ngo abantu bakurikiye Iyobokamana TV n'ibindi bitangaza makuru turi kumwe babashe gusobanukirwa, kuko nubwo baba bakoze igikorwa nk'icyo gusura no muntu ni nko kumumurikira abantu. Wowe waba uri ahantu hatandukanye, ufite umutima wo kwita ku batishoboye, ufite umutima wo gutabara abantu bababaye, wo kwifatikanya nabo, baba baguhaye amarembo na rugari kugira ngo ube nawe wakoreshwa n'Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nicyo ubundi bene bano baba bakoze. None uyu mumama rero turi kumwe, ikibazo cye kimeze gute, byagenze gute, kugira ngo abantu baze gusobanukirwa? Murakoze cyane, ariko nabanza nyine gushimira Imana mu byo mvuga. Ni Imana ishoboye. Yego. Kandi ni Imana ifite umugambi mwiza ku bantu. Ni Imana ivuga ikanakora. Ndayishimiye. Rero amazina yanjye nko nababwiye nitwa Nibabwire. Ndi umubyeyi w'abana 5. Ni ukuvuga ngo n'abana 4 n'umwana Imana yampaye. Yego. Wiyongereyemo. Ubwo nsigaye mbabara ko ari 5 n'abuzukuru 3. Okay. Yesu yagize neza. Ibyo ni kimwe mu bintera ishimwe ryo gushimira Imana. Nkabona ko inkunda kandi nkabona ko inanyitayeho. Rero maze imyaka irenda kuba 10. Ukaba uri n'umukristo w'umunyamasengesho cyane. Yego. Asengera mu itorero rya ADPR k'umukenke. Yes. Ariko no kuri Dove ndahase, mbese kubera ko abana banjye niho basengera mu mudugudu w'icyongereza. Okay. Umwana muto uri wabacurangiraga aririmba muri worship team ya Ntora. Yego. Kumenya Imana ni byiza. Niyo yatumye muza ahangaha. Njye nanabyifuza ntibikunde. Nigeze kuguhamagara. Njyewe. Ariko nari niciriye inzira. Imana yari itarabyemera. Imana yari itarabyemera. Ndaguhamagaye nk'inshuro zigeze muri 4 cyangwa 5. Ukajya umbwira ngo nguraza.
numva nshaka yuko tuganira hari igihe nyine ibintu biba byakurenze ukumva wasakuza ariko mbona si igihe cyo gusakuza mpita nanabivamo nta n'undi nongeye guhamagara ndavanira ibintu wasanga Imana itabishaka mpita mbireka mbivamo rero nakoze agisida nkora agisida ngiye gusenga ahantu bita Kinyamakara ubuhamya narabutanze ku Isimbi nari ngiye Kinyamakara ndangije imodoka iratugusha mva abantu barapfa ni ukuvuga ngo umushoferi yaragiye akubita umugina sinzi niba abantu bawuzi iragaruka irituruna imbere haraponda iragaruka inyikubitaho urugi rufata mu nda ruratabura rugeza hasi base yanjye irangirika uruhago n'amara ku buryo mfite icya kabiri cy'amara na base yanjye yarangiritse umuzenguruko wose ku buryo namaze igihe kinini mu kagare mara igihe kinini mu mbaga ebyiri imodoka indyamira umutwe ubu hano haradoze hano hari harigise ariko abaganga bakomeza kugenda bahabyiringira urabona ko Imana yagerageje kongera kunteranya rwose ni nayo mpamvu numva yakoze ibintu bikomeye ku buzima bwanjye ikindi cyuma urumva rumwe urugi rwafashe hano ruratabura rugeza hasi ikindi cyuma gifata hano mu itako wenda reka mbere gaho gatoya hano harimo umwenge wanze gusibangana ubu bagiye babaga nta na hamwe aka kaguru rero ntikanahina n'amaguru yanjye ntabwo areshya noneho barambyukije barangije basanga amara yangiritse basanga base yangiritse ku buryo napfuye inshuro 3 zose ariko Imana igakomeza kugenda inzana ingarura uyu munsi wa none rero ndi kuvuga gukomera kwayo Imana ishimwe ubu narwaye imyaka 3 yose umukwe wanjye ari wundwaza umukwe wawe ariko yari ataraba umukwe abana twari twarahuye mu buryo bwo gusenga biga muri kaminuza n'umukobwa wanjye niho yigaga noneho akajya bazana gusenga nayo ifite icyumba cy'amasengesho ubwo nyine byarangiye tubaye inshuti bansaba ko umubyeyi wabo ndabibemera nkajya mbajyana gusenga ku misozi nabona abakozi b'Imana nkabahamagara tugasengana birangira mbaye umubyeyi nyine yego icyo cyarageze rero tugiye kujya gusenga ku musozi naho twari kujyana abo bana nsanga bakoze ikizamini ubwo rero urumva ntago nabashije kugira ngo tujyane nibwo rero nahise nkora agisida hari groupe nasengeragamo yitwa Penuel twari twagiye gusenga ndangije birangira dukoza agisida bo rero ubwabo mwari benshi oya twari 5 mwari 5 jewe ndashima Imana nyine ko narokotse kuko tukijya mu modoka hari umuyobozi twari turi kumwe muri iyo modoka yaranyimukiye arambwira ati reka tugurane umwanya noneho ngende niyandikira ibintu kuri machine avaho yari yicaye noneho ajya aho nari nicaye we yahise apfa we yahise aturika nka kwa kundi igikeri giturika ubwo baje kudukuraho rero basanga amara yanjye yangiritse kubera kwambara bya bigutiya birebire bafata igutiya bayicamo barayicamo bimwe bayizingiramo amara ubundi batujyana kwa muganga basanga base yangiritse basanga uruhago rwaturitse urumva base niyo yaragiye irifunga irazenguruka gutya ihita isobana niyo yaturikije uruhago uruhago rurangejeje pe bakoze uko bashoboye kugira ngo bakurikirane uruhago byaranze kuko bamaze kumbaga inshuro 9 umubiri wanjye bicara nk'ubu mperutse kwivuza Faisal bizi ko ari ahantu hakomeye nta nubwo nari kugira n'umuntu wari wambonye kuri YouTube arangije arambwira ati ndashaka kujya kukuvuza
urumva agiye mu bushobozi nari mfite ntago nagombaga kwivuza Faisal sinari mpemerewe ariko amavuriro yose nta muganga n'umwe w'uruhago utanze barabaze barabaga umva barambaga mu buryo buhagije ku buryo bageze ubw'inda bayishyiramo insinga mfite amafoto noneho nagendanye sonde hafi imyaka 8 kigenda kizunguza nkajya kubona baba we ndashima Imana ko Imana igitanga umunezero aho bitashobokaga ukagendana umubabaro ntihagire ubimenya no ku rusengero mfashwa ku rusengero mfashwa abandi nkaguruka nkaririmba mbese barumiwe kubera ko bo baranazi ububabare bwanjye barababizi kubera ko abantu bamwe baransura niyo pampa bakayinzanira mbese bagenda bakoresha uko bashoboye kugira ngo ubuzima bwanjye bumere neza mboneyeho no gushimira abantu bose bagiye bamba bugufi nasanze gukorera Imana ari byiza Imana ni nziza n'abashaka bayikorere baba bazima baba mbese mu bushobozi bwose ufite ikintu washyira imbere no gukorera Imana kuko nasanze Imana izirikana cyane icyo kintu kirafasha cyane kera ntarakora accident najyaga nkunda gufasha nk'amakorari nka korari iriya mureba mu ifoto nambitse abaririmbyi benshi ngo niyo imutera gukundwa narabambikaga ku bushobozi bwanjye kandi hano umugabo turi kumwe oya nararebaga nakumva ni kwa kundi umuntu abari umuterankunga w'amakorari naririmbaga mwiriba ibutari korari riba ariko uzi kuko ko ari byo we Yesu uzi ko mise nkubona koko naririmbaga muri korari riba noneho rimwe tuza gusohokera muri hano i Kigali aha hari abatoranijwe korari yitwa abatoranijwe hari ukuntu mfashwa rero nubwo nawe afite ikintu icyo ari cyo cyose nubwo cyaba ari kimwe ahita ngisigaho ubwo rero mpitamba umuterankunga numva ndabakunze cyane noneho ngeze ubwo noneho baza no kunsura tumarana iminsi nk'itatu dusengana nyuma noneho ndabambika rwose pe mu bushobozi bwose ababyeyi bose bari bose ndabambika ku buryo mfite n'akavideo kari kuri YouTube ku batoranijwe barabifashe kuri Noheli bankoreye surprise ibaza ibintu nakoze hashize imyaka nka 10 n'ingahe burya Imana irazirikana ntabwo ijya yibagirwa umurimo wakoze ntibibaho kuko iyo myaka yose noneho naranarwaye batarongeye kumbona ntabwo bari kongera kunyibuka ariko urumva harimo n'abaririmbyi bagiye hari n'abashyashya urumva ntabwo bagombaga kubyibuka rwose ariko ngiye kubona mbona bankoreye surprise kuri Noheli ndishima ndagenda rwose bampa kado banyambika umudari mu bantu bakoreye Imana babaye ngo handitseho ngo urindashyikirwa ku buzima bwacu kuri uriya mudari kuri uriya mudari byanditseho najyaga rero nanakora n'ibikorwa by'indashyikirwa ntararwara bampa imidari bavuga bati umudamu w'indashyikirwa mu mirimo numvaga nkunda gukora cyane mu buryo budasanzwe ku buryo bamaga ibihembo mu rwego rw'igihugu mfite n'amasertifika reka ndabifite ibyiki igihembo mu rwego rw'igihugu cy'abamama biteje imbere kandi bakigisha n'abandi bamama kwikura mu bukene binanditseho binanditseho yuko kuri iyo certificate ndayifite wakoraga icyo yewe nakoraga ibintu by'amafoto mu ntara y'Amajyepfo i Huye wari umufotogarafe nari umufotogarafe kandi ubikunda cyane reka na perezida wa repubulika iyo yazaga mu ntara y'Amajyepfo njye namufotoraga na za Nyamagabe hose ni Muhanga nakoreraga intara ntugire ngo ni akarere cyangwa ni iki natsindiraga amasoko mu rwego rw'uturere nkagenda mbakorera utuvideo udufilime documentaire utuntu nk'utwo ngutwo wigeze ufotora perezida byahatari nicyo kintu nzi ujya ubyibuka Yesu umwami
ubwo hari nka ryari niba aho se ubwo wabyibuka wenda mu za 2013 mu kujyana hasi ama graduation na 14 kuko nakoze accident muri 2015 mu mezi ya mbere muri icyo gihe rero nakoreranaga n'uturere nk'ubwo nakoze accident nakoranaga n'akarere ka Nyamagabe n'akahuye mu by'amafoto mu bintu by'amafoto na video urumva rero ko Imana yari yaranteje imbere ubwo y'abayobozi bajyagayo nyine nka rwiyemezamirimo ufite isoko niwe wafotora Yesu mwami banyambikaga baje ivuye muri presidence amazina yanjye yabaga yagiye muri presidence bakazana amabaje yanditseho amazina yacu ngewe ntawakoragaho wenda ntabwo wenda ni inkuru nziza ariko ivanze mu nkuru y'umubabaro uretse ko ino nkuru ari n'amashimwe nta nicyo bitwaye numva ngewe nta ibintu by'ibikuba niba ubyibuka icyo gihe ufotora perezida wa repubulika hari habaye iki yisuye mu graduation urabona hakundaga kuba ama graduation muri kaminuza perezida akaza kwambika abantu muri abanyeshuri muri kaminuza hari n'igihe rero nka Jeanette Kagame yari afite imishinga akorera za Nyamagabe inshuro zose rero yazaga nigewe nabikoraga bananyibuka yigeze no kumpaga carte Jeanette Kagame arambwira ati jewe nkurikije ukuntu mbona uri sharp uzafata album uyinzanire ampereza n'agakarite ariko ndangije ngira ubwo banarakize fotora perezida ubu noneho tujyana na Jeanette Kagame ariko nyene hari ukuntu satana zakaguhugura akavuga tuzaca he ye baba we ubu nuko wakerebutse hari ahantu umuntu aba yatangira kwitinya ariko ndashaka cyane nkorana n'abayobozi ama conference muri kaminuza mbese inama zose zaberaga muri kaminuza nigewe nazifotoraga ibyo rero byatumaga babona ko uri rwiyemezamirimo w'icyerekezo uri no mu mama bakaguha ibihembo bitandukanye baranankundaga cyane kuko ibintu nabikoraga neza kandi nkagira inonse gahunda nkagira gahunda niba umbwiye saa 3 nkaza saa 2:30 niba amafoto yawe nkubwiye ngo uzayabona mu cyumweru ni mu cyumweru cyangwa mbere yaho urumva rero n'aba position noneho nkayabereka bakishima rwose ku buryo n'ibikoresho bimwe ndacyabigira nk'amaguru ya kamera narayasigaranye kamera zo zarapfuye kubera kubibika igihe mbese ariko ndashima Imana yuko yagiye ibana nanjye muri ibyo byose rero nararwaye mu buryo buhagije nararwaye kandi noneho ndwaje n'umukecuru warwaye n'umukecuru ngewe navutse jyenyine icyo ni cyambere ndi umwana umwe mu rugo ni wacu ndi umwana umwe nta mukuru wanjye nta na murumuna wanjye noneho nta n'umuryango w'abana nta n'umuryango wanjye na papa wabo twatandukanye hashize imyaka ingahera twatandukanye umwana afite imyaka 2 uriya muhungu wabacurangiraga bagize imyaka 24 dutandukanye gute Imana yarambwiye ngo uriya si umugabo wanjye ngo nimuveho Imana yigeze no kunkubitira ku musozi rwose igira ngo imunkureho kugukubita ibyo ni ubundi buhamya mbona ni hatari nshobora kwicara nayo dushobora kugirana ikibazo n'Imana ndangije mpita mbivamo wowe utuma umugabo uragenda narayigendeye rwose kuko numvaga nashaka guhangana n'Imana mwari mwarashyingiwe ubwo ntabwo twari twarashyingiwe yari afite undi mugore kandi mukuru wari warasezeranye nicyo kintu cyatumye muvaho naje ndi umugore wa kabiri kandi umugore yarasezeranye ndi uwa kabiri nyine kandi noneho naravutse ndi n'umwe ndi umuntu umwe iwacu urumva ntabwo ibintu by'imibabaro ntabwo ni byo guhangana ntabyo nigeze mbamo numvaga igihe kimwe nshobora guhura n'umugore mukuru wenda akangurukana nko mu nzira imbuza amahoro kabisa ndamutanga mbese yakubwiraga yuko si uko Imana ari yanze ko mubana ahubwo ni uko yari afite undi yari afite undi mugore kandi yarasezeranye nicyo kibazo rero abo bantu hari igihe batabisobanukirwa bakagira ngo napfuye kuva urabizi ko abahanuzi muri iki gihe aravuga ati umuriya mugabo ntabwo ari uwawe kandi mufitanye abana benshi
umwana nasezeranye njye rero ntago nari narasezeranye yari afite undi mugore mukuru. Imana yabonaga ko wajyanye umugabo w'abandi muri make, ntago yari uwanjye muri make mbivamo. Urumva ko no muri icyo gihe nageze aho ngira ubuzima bwiza, yego, ariko ibintu by'abagabo numva ntibirimo, cyane cyane ko twamaze no gutandukana mbona ntakurikiranye abana. Ahese burya abagabo ni gutya bimera. Icya mbere nta kintu twari twarapfuye, ntanamuhamagara ati muweze umwana urabizi uko bimeze, kandi nkumva sinzasubira inyuma ibyo bintu akeneye ngo mbikore. Imana buriya niba idafite abandi bagabo izirorerere. Ni ukuvuga ko kuva icyo gihe wamurekura kugeza ubu ntabwo wongeye gushaka? Ntabwo nongeye gushaka. Ubwo nahise nirerera abana banjye. Agize nk'imyaka ingahe? Imyaka ingahera. Nkubwira yuko umwana twatandukanye yari afite imyaka 2, agize 24. Ubwo umaze imyaka 22? Ubwo ni 22 twaratandukanye. Nuko se nta bandi bagabo bakurambagije? Numvaga kurambagizwa urumva ntago byari kubura. Ariko narabanzaga nkareba nkasubiza amaso inyuma nkareba wa wundi n'ukuntu yambwiraga ngo arankunda, nkabona ntari gukurikirana abana. Nkavuga ntari ko undi uzaza akambwira yuko ankunda, n'undi nta n'umwana, nta n'ikabutura y'umwana azi. Bigatuma uvuga ati ntago ndi gushaka. Numvaga nta kuntu ushobora kuzukanye ngo unyemeze yuko nkunda kandi n'undi yarabimbwiraga. Ubwo se navuga ko urwo rukundo rwahise rujya he? Noneho abana aho nkoreye agisida rero ntiyigeze angeraho, ntiyigeze agera ku bana. Abana bafashwaga na buri muntu uwo ari we wese w'umugenzi. Noneho nkora agisida na mukecuru yararwaye aba mu kagare. Yesu we. Mama wanjye kandi nigiye namurwazaga jyenyine, aba mu kagare ntawe umukurikirana ntaki, ku buryo yaje gupfa nanjye nibera kwa muganga. Yesu we. Bari baramuhisha yuko narwaye, nakoze agisida kuko nari naramukuye mu cyaro muzana aho nari narubatse mu mujyi Huye Butare, kugira ngo adakomeza kubaho nabi wenyine. Ariko ikintu cyantangaje nyine yaje rimwe ntarakora agisida, akantu kamwe kabaye numva karambabaje. Ndavuga ariko ubundi Imana ikora gute? Mukecuru naragize naramufashe mushyira ku kazuba, aba mu kagare. Njya guhaha i Butare. Ngiye guhaha i Butare imvura ihita igwa, kandi mama ari hanze. Nibaza ukuntu ndi bubigenze, noneho birancanga. Mpita ntega moto, harimo n'amahindu, ntega moto kugira ngo njye kwanura mukecuru. Sanga yarwanya ava mu kagare yaguye muri rigore. Yewe rero numva ibintu narabyakiriye, numva nta kintu bintwaye. Hari igihe ujya utekereza baje kumuhisha rero ko nakoze agisida. Nyuma akajya avuga ati ariko mama Fiete, umwana wanjye w'ifura niko bamwitaga, mama Fiete yagiye, yaremeye aranta koko kubera kuntu twakundanaga byatari. Yaremeye aranta koko aragenda, none amaze umwaka naramubona ataza no kunsura. Nijye nagenda icyo gihe nabaga kwa muganga, ariko icyo gihe nagiye mukura muri rigore, ndamujyana mu nzu, ngenda mukurubana hasi sinamushoboraga, ngera mugeza mu cyumba nagize gute yacikaguritse ibisebe ku dutsisino. Ndangije mbwira Imana, ariko Mana ubundi urahari, urimo urampana n'ibyaha nagukoreye n'ibiki? Ndashima Imana yuko Imana ijya ibasha kumara umubabaro, kandi ishobora gutanga umunezero mu bintu bitashobokaga. Hari igihe njya nicara nkareba imibabaro mfite, naje kurwara, ndaremba, hahandi umusatsi washizeho, ikibuno kiba ibisebe, udutsitsina tuba ibisebe, ntabwo nabona mbese mu mugongo hose kubera kuryama cyane. Urumva nahamaze imyaka 3 mu bitaro ntaragera mu rugo. Ndwajwe n'umukwe wanjye na wa mwana n'abana basabaga yuko mbabera umubyeyi. Niho haje kuvamo umukwe. Birumvikana. Kuko yandwaje igihe, noneho n'umwana wanjye yigaga muri kaminuza arangije aravuga, abwira umwana ati
genda we wiga ndakurikirana mama. Umwana wanjye yatsindaga mu rwego rw'igihugu, yabaga uwa mbere no muri kaminuza yarinze arangiza abo uwa mbere. Ndashima Imana igitanga abarwaza. Karegara ibyo ngibyo nta n'ikintu bikingi. None se mama, hari ikintu wenda wari ukunakomojeho. Hari igihe uba wicaye cyangwa uri gusenga ukabaza Imana, ariko Mana, kubera iki wankoreye ibi bigeragezo, wankoreye ubu bubabare, mbese kugira umunyamubabaro umenyera intimba. Iyo yibajije gutya kubwira ko yabyemereye. Joye nkubwiza ukuri kandi kuri mu mutima wanjye. Ayo magambo sinjya nyagira ku Mana. Numva yarakoze ibyo yagombaga gukora nyene. Sinjya ngira nubwo naba mfite umubabaro urenze. Kandi pe niba hari ikintu kimbabaza umubiri wanjye urambabaza. Ubwiza ukuri yuko hari n'igihe nshobora kuryama nkarara nasinziriye nkageza mu gitondo ntarasinzira. Birumvikana. Hari n'igihe nanirwa kuryama nk'ubu ngubu hari ibintu by'ibipampa nkoresha n'ibitambaro byose bikantwika nkahinduka ibisebe ku mabuno kugira ngo nabikweretse. Ahantu hose hakajya tutumba utuntu tw'uduheri wakwicara tugaturika. Mpora ndwaye ama infection y'ubwoko bwose, bantera inshinge mu mitsi, ku mabuno, hari inshinge ngo batere kwezi kose. Mpora mu mubabaro kandi ntushobora kumbona ku maso. Mbabara ndi mu buriri hano iwanjye, ariko hanze kare. Seka ushobora kuntera story ngaseka ukayoberwa niba hari ikibazo mfite. Abo dusenga nabo barabizi, bajya bicara bakambaza se ibyishimo ugira n'umubabaro ufite mbese ubivana he? Njya nkunda kugira ivugabutumwa mu babyeyi. Ababyeyi hari igihe ntangiye kuva bakarira hangabaye se murimo murarizwa ni njyewe rwose uwo ari we wese abambaza ati mbabare mbwira ubigenza ute kugira ngo wishime, kugira ngo ntushobora kumvugisha ngo wumve mfite amaganya, ntibishoboka kuko nzi yuko Yesu agira neza. Mana we, Yesu arakomeye. Umuntu wankuye mu rupfu, inda yanjye bamaze kubaga inshuro 9. Bageze ubwo basanga iyo sonde yaranteye ama infection. Urabona kiriya gikomere nawe wabonye. Barinze kunshomeka ku mashanyarazi kugira ngo bakuremo umwanda wari urimo, nayo ngiye kubivuga. Kugira ngo bakuremo umwanda wari urimo, hahita harangara neza ukagira ngo ni ubuvumo wakwihishamo. Ahubwo se amahirwe nagize nuko nivuje nyine ahantu hari ibyo bikoresho. Iyo nivuza ahandi mbwira ukuntu bari kujya bakoresha imipamba bikazashiramo, ntibyari kuvamo. Barakidodaga rero, bakidoda kigashwanyuka. Hashwanyuka bakandoda numva kubera ko ntago buri kanya bari kunsubiza muri salle dope. Bakandoda bakongera bakansubiramo numva. Bageze ubwo rero bafata niba ari amagrafeze bagenda bashyiramo mu nda hose. Simfite amafoto se ndayakwereka. Kuko indodo zaracikaga. Yewe mba numva binshimishije kuko Imana nyine ikora ibyo ishaka. Sinzi niba hari ufite Bibiliya hafi. Ndabona telefone bajye. Ntacyo reka dukoresha telefone. Hari ijambo rimwe ryankomeje mpita numva ntuza kuko hari igihe najyaga nicara nkatekereza ku bintu bimwe. Burya rero umuntu wihaye Mama Charlene, umuntu wihaye kugira ngo uzajye kutungura ubwira umuntu ngo wamfashije. Biravuna nubwo naba naburaye ntago hamagara ngo nkubwire. Ariko Imana yagiye ibana nanjye muri urwo rugendo kandi mma kwihangana no gukomera. Mu buhamya bwanjye no kuri kose mba nifuza yuko abantu bose bakwiga ibintu byo kwihangana. Kuko nasanze nta muntu wese utababaye. Ushobora kuganiriza umuntu akavuga ati se buriya ari mu biki. Ariko nshima Imana ko abantu bose tubasha kuganira. Usanga bose naho mu babyeyi ntawongera gutanga icyifuzo. Ntawe rwose. Ntawongera gutanga icyifuzo, bose bahita baceceka. Kavuga ati uru ni urwandiko. Ukaba ati ibi bintu se ni isomo.
ariko reka nyine ijambo ryankomeje riri muri Yohana wa mbere Yohana wa mbere ibice 2 uhere ku murongo wa 15 ugeze ku wa 17. Iryo jambo ryaramfashije rirangije riranyubaka, sinongera gutaka kuko najyaga nicara nkahibaza ubuzima bwanjye ko buzatangira uko buzarangira. Nari umuntu nihaga ikintu icyo ari cyo cyose, nkasigara nibaza ngo isi ibi bintu byose nigiye biri kubaho. Wansomera ntimugakunde komeza ibice 2 kugera ni Yohana wa mbere ibice 2 umurongo uhere ku murongo wa 15. Njyewe nshima Imana cyane, ibyo nahuye nabyo biri mu mugambi w'Imana, kuko nasanze ikigeragezo kiva kuri shitani nta n'umuntu ukugeraho, ariko nabonye Imana ari nziza ku buzima bwanjye. Nta nubwo ushobora kukihanganira, ariko numva ndihanganye, ndakomeye, ndasenga. Wabaza uyu muntu umwe dusenga nawe arabizi, nta sengesho na rimwe siba mu rusengero, sinyamasiba, kandi mba mbabara 100%. Ndagenda bazi intebe nicaraho, uwo ari wese ahita amfasha iyo mbonye nje. Kubera iki? Kubera ko kwicara nyine ndicara bya bintu bikambabaza. Ariko Yohana wa mbere ibice 2 umurongo wa 15 kugeza ku 17. Haravuga ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Ngo ntimugakunde iby'isi ngo cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntikuba kuri muri we. Ngo umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntabwo kuba kuri muri we. 16 avuga ngo kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso. Ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso, cyangwa kwibona kubw'ubugingo bidaturuka kuri Data wa twese, ahubwo bituruka mu isi. Ngo cyangwa kwibona kubw'ubugingo bidaturuka kuri Data wa twese, 17 ahubwo bituruka mu isi. 17 aravuga ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo. Ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Ako kantu nubwo twagasurinyaho ubundi tukarangiza. Ngo ariko ukora ibyo Imana ishaka yego azahoraho iteka ryose. Amen. Ni ukuvuga ngo najyaga nicara nkatekereza nk'ibyo nari ngezeho, nkuko nahabwaga ibihembo mu rwego rw'igihugu, nkavuga nari kubu nzongera ku uzi ko izina ryanjye ryari ryarazamutse ryaramamaye, mvuga ntabwo rishobora gusubira hasi. Burya reka nkubwire, nubona ibihe bigenda bizamuka ujye umenya yuko ufite hari ikibazo. Iyi yakuzamuye witwaye nabi gato ihita ikumanuka. Kariya akajambo kanyu kanditse ngo ariko ukora iby'Imana ishaka ngo azahoraho iteka ryose. Ukora iby'Imana ishaka, iby'Imana ishaka ni ibi mwaje gukora. Ugenda ushakisha abantu bababaye ukabikora, ushakisha ibibazo runaka ukabikora, ibintu Imana izakwibukiraho, kuko ibintu byose ufite etaje, ufite imodoka nziza, ufite amafaranga y'amadolari, ufite ibiki n'ibiki, byose nta na kimwe tuzajyana, byose tuzabisiga mu isi twigendere. Ariko ukora iby'Imana ishaka azabihorana. Haleluya. Azabihorana no mu ijuru uzabijyana, imirimo myiza turayijyana. Haleluya. Amen. Nose mama, umuntu mu by'ukuri nubwo wagiye bigarukaho kenshi, ariko nanjye ubu nicyo kintu cyanyumije. Uyu mubabaro nibi byishimo mana yanjye, inkomoko y'ibyishimo byawe ivaho kandi ubabaye gutya. Iki rero nicyo cyanjyanye Faisal. Umuntu umwe yaraje arambwira ati njyewe nkurikije umubabaro nakumvanye n'ibyishimo ufite biratandukanye. Nanjye nukuri numiwe. Ati Satani yarakuguraniye. Ati je ntago nshobora kubyemera. Satani?
ati yaraguranye yego yarakuguraniye ati kuko ibyishimo byawe ugomba kubigira byanze bikunze niwe wahise yamfatarira ahita ajyana Faisal yaraziranye n'umuganga umwe wabashije kunkurikiranya ntavuze izina aragenda ahita amwaka randevu ibiki byose batangira kunkorera ibyo bagomba kunkorera yantangiye n'amafaranga menshi rwose ahagije ariko nyine kubera umugambi w'Imana asanga burya hari ibintu twitirira shitani kandi atari yego kuko n'Imana hari igihe yemera ko ibintu bikugeraho kubw'umugambi wayo kubw'umusaruro iri bubikuremo nasanze nta kintu na kimwe Imana ibasha gukora itagifitemo inyungu ubona ari yihe nyungu Imana ifite muri ibi bintu yakoze kuri wowe ngewe rero ukuntu mbibona nk'iyo ngiye mu bantu cyangwa se niyo abantu baje bakansura nkabahereza ubuhamya nkabereka uko meze nkareba ibintu nambaye bintwika ukuntu ahantu hariho hose nacitse ibisebe kwicara byananiye kuryama byananiye buri wese icyifuzo cye ahita agishyira ku ruhande ya mibabaro yose yari afite ukagira ngo bimukorobyemo agatangira ahubwo agahita yumva yashima Imana hari umumama umwe yaramaze imyaka 8 atarabyara sinzi umuntu wamuriye akayati ngo mujyana ahantu aramunzanira ubwo yahoraga arira avuga ati Mana kubera iki watumye mera gutya kubera iki utampa urubyaro abandi urubaha kubera iki ikintu cyantangaje yageze ahangaha turaganira ngize amahirwe arananyishimira turakomeza nyine turaganira arisanzura arameneka aranganiriza ibintu byose nabwira ukuntu n'umugabo abashaka kwirwanaho nawe Imana igafunga ntibikunde ati yewe ndashaka kunsengera nireka nze gusengera baza kumukubita ubuhamya ubwo buhamya naburangije ibi byifuzo byose yabiretse avuga ati yewe atese burya jewe ndimo ndarira umwana ariko ndi muzima yego this Imana agiraga kwigishiriza ariko niba ushobora kujya gushaka kuri toilette ukagenda ukamanura amayo ukicara hasi ugasoba ngewe birizana simenye igihe byaziye naba nagize icyonwa naba ntagize icyonwa birizana nayo bibona ahantu bituruka kwicara hasi ubu sinabasha kwicara nka hasi kontozi nko ku musambi kwa kundi abantu basengera ku musambi mutera ubuhamya ndabimubwira byose ndamubwira nk'ubu kurya ndavunika kubera ikintu ushobora kubona ibyo ushaka byose byoroshye sibyo ibintu byose icyo ushatse ntukibona byageze ubwo bambaga noneho diabete irazamuka tension zirazamuka ibintu byose barabimbuza nese ndababwira murambuza ibiryo nibisanzwe nabibuze diabete ibiryo bya diabete birahenda nibisanzwe nabibuze noneho ngiye kuvuga ngo ndarobanura ndirira yewe numva nta kintu bimbwiye uwo mu mama namuhaye ubuhamya mwereka ibikomere burya n'abamama ngenda nabereka nakunda nkakwereka uko bimeze nk'amapampa nambaye nkanamwereka nkamubwira nti ndereba nta kibazo si urugendo shuri se Yesu nkamwereka rwose kandi jewe nkoresha pampa nyinshi cyane nuko uvuga ngo nk'ubu ngubu twicaranye ubu ngubu ufata pampa nkafata ikesu imwe nkakubiranyamo 4 urumva noneho nkashyiramo ni ukuvuga ngo mba nicaye mu muriro mba numva ndimo nshya nagenda negura kandi ndegura bigahita byisukanura byinshi cyane ubwo rero mba numva nakwicara nkamera gutya kugira ngo bitakomeza gushongoka ubwije ukuri yaragiye arangije arambwira ati mu bantu basengeye rero nkubwire ati ni wowe bimfasheho ati bise binkora ku mutima cyane ati ku buryo numvise jewe nta kibazo ngifite ibyo bintu byahise bimushiramo mu mutima ageze ahita nasama haleluya yamaze kugerayo arangije araza hashize amezi 3 araza arambwira ati ndumva nshaka kujya abwira umuntu wari wamuzana ndumva nshaka kujya gushima Imana kwa wa mubyeyi ntiyanamubwira ibyo ari byo yaraje hano ati amasengesho wasengeye yankorobyemo ibintu byose mpita numva ko nta kibazo mfite
ndangije ubu narasamye. Haleluya. Rero urumva ko Imana ibifitemo inyungu. Cyane Niba umuntu ibintu byose byari bimuri mu mutima, nawe ufite ikiguhangayikishije, n'uyu mubyeyi na Cyprien afite ikimo, mbese abantu bose bafite ikibahangayikishije. Niyo mpamvu rero natuje, kandi iri jambo naryo riragenda rirankomeza cyane. Nta gihe wigeze umubabaro wigeze utuma usaba Imana urupfu? Hari igihe kimwe nigeze kubitekereza, ni ukuvuga ngo abana bose nabonaga bandi iruhande bambaza ikintu, nkumva nta gisubizo mfite, nanjye nakenera ibyo ngomba gukenera, nkabona nta gisubizo mbonye. Ndangije rimwe ndabitekereza, numva nakwiyahura ahubwo. Ndangije icyo gihe ngiye kubona mbona Imana inyohereje umukozi w'Imana, irangije irambwira ngo inkunda nk'imfura yayo. Ngo ndagukunda mwana wanjye, ngo gukunda nk'imfura yanjye. Icyo kintu numva kirambabaje kandi kiranashimishije. Ndavuga nti ibi bintu kuki nari mbitekereje koko? Ubu siyo ngenda Imana yari kumbwira ibyo ngibyo, sinongeye gutekereza ibyo bintu. Ubu se mu bushobozi noneho ubu ukeneye ubushobozi bwinshi, birumvikana, ariko ugereranije bungana iki? Njyewe ntabwo navuga ngo bungana iki, kuko ibintu byose biba bigoranye. Ntabwo namenya ngo bungana iki, ari uko kwivuza. Kereka wenda ari hari igihe umuntu umwe yigeze gutekereza kunjyana muri Amerika, adushakira n'ibyangombwa, amapasiporo. Aravuga ati rero ntabwo wagenda wenyine, n'abana nibashaka, bituma agurira n'abana bose. Uzaboneka niwe umuntu uzaguherekeza. Turayishaka, bavuga ati tugende twikorere ibyacu, twirebere dukore ama examen yose, ubundi tugire tukuvuze, turebe igishoboka. Uwo muntu sinzi ukuntu byaje kugenda, kuko wabonaga afite ubushake bwose. Bazi umuntu, buri muntu yagiye amugurira pasiporo y'ibihumbi 100, abana 4 bose arabagurira. Sinzi ukuntu byaje kugira. Navuga nti buriya ni umugambi w'Imana. Rero kugeza ubu cyerekana ko hari ukundi kuvuzwa gushobora kubona gukenerwa. Hari abanyamerika bigeze kuza Kibagabaga, barangije aravuga ati rero urabona ko wangiritse, umuyoboro warangiritse kuko bawubaza inshuro nyinshi. Yego. Atariko hari ibikoresho tuba tutazanye. Yego. Ati kereka ufite ubushobozi, we ku giti cyawe, ukaza tukakora ibizamini byacu, warangiza bikagira, tukareba niba hari icyo twakora. Yego. Ariko naba nananiwe kwivuza na hafi, nkavuga ngo ndajya kwivuza kure, sinigeze mbabwira ngo bimeze bite, bihagaze gute. Reka nahise mbyihorera, numva byose bise binshiramo. Yego. Ariko ndashima Yesu, ni mwiza, yagiye abana nanjye. Ibaze kubagwa inshuro 9, ukarwara ibyo bikomere byose, ukakomereka ahantu hose, abana ntibabashe kwiga, abana mbese ibintu byose umva sibwo nakubwira ngo afite ikihe kibazo. Yakubajije ngo ni iki wakorerwa, ariko urumva ko nta na kimwe utakorerwa. Icyambere kandi nabona aho mpera ngo mvuge ngo nkeneye iki. Oye, no kuvurwa rega, bashaka no kuvura ikintu gituma yambara pampa, ariko urumva ko ari ubushobozi bwo kuzajya hehe muri Amerika. Ese ubu nakubwira nkakubwira ngo nkeneye, uzi ko uwakwereka nk'ahantu ndyama, kubera sinshobora kuryama nambaye pampa. Uraryama ugasanga bigeze ahangaha, wahindukira ukagira ngo urimo kwenga igitoki. Kubimeza nkari ni nka side, ni nkako kanya bihita bicikagurika nkako kanya. Ibintu byose sinakoherereje intuze, ntabwo nabona aho mpera, nta nubwo nabona aho ndangiriza. Ariko Imana irahari kandi ishobora byose, kandi mbwira yuko nzakira. Nicyo kintu kinkomeza, numva isaha ari isaha rimwe nzakira. Charlene, nayahe masomo ukuye ku buhamya bw'uyu mumama? Njye mu matwe twaraganiriye mbere, anyereka amafoto, ariko hari ibintu rero ukavuga ati ndi kurota, ntabwo ari byo. Narwaye nanjye kinini, sibyo? Hari umuntu twaganiriye nijoro, turaganira,
arangije arambwira ati mu bintu byose utagomba gutekereza uko waba wararwaye kose uko waba umeze kose ikintu ngo kuvuga ngo Imana niyo ikwica arambwira ati nigeze kubivuga ko nabonaga ndushya mama meze nabi ndavuga ati ndamutse mfuye byaba byiza kurushaho arambwira ati iryo jambo ntuzongeye kurivuga arambwira se abakuruhira mama wawe ukuruhira akuruhire kuriya uri kuvuga ngo mana wanyishe yaba yaragutakarije imbaraga z'ubusa n'umubyeyi twaraganiriye ariko ubu nibwo mbashe kubiha agaciro birushije uko sinkubeshye ikibazo sinjya mbona amarira ngo mfe kurira nicyo kibazo ariko nabonye ko nta mpamvu yo kuzongera kuvuga iryo jambo n'umunsi warimo nta mpamvu n'imwe ihari nanjye ndi umuntu uzi kwihangana pe ariko ndumva ndushijeho hari igihe ubabara ukavuga ati wenda nkubitanye n'umuntu wenda aje no kwiba mu rugo akahita nkubita nk'ikintu bikarangira byaba ari byiza sibyo ariko abantu dukwiye kugira umutima wo kwihangana uyu mubyeyi se ngo ni iki kimubeshejeho kwihangana bikuriza imisozi bikagutereza indi ku zuba ukongera ukayizamuka mu mvura kwihangana ni ikintu abantu twese benshi babura kandi ni n'intwaro yakubeshaho mu bihe byose kuko hari umuntu Imana yaha ikigeragezo cy'uyu mubyeyi mu gitondo akaba yaguze isumu ya panya ataramara we n'amezi 2 kwihangana we ikindi kandi nkiga no gutegereza uko byaba bimeze kose buri muntu wese afite isaha yiwe yasonewe isaha yawe yigeze isegonda yawe nta n'itsiyeri rigomba kurengaho buri muntu wese agira igihe cyiwe ariko kwihangana pe no gutegereza no kongera kugira umutima wo gufasha ikindi no kunyurwa n'ibyo ufite muri ako kanya abantu batanyurwaga nibareba iki kiganiro bazige kunyurwa hari igihe utanyurwa nuko wenda ngo urwaye umugongo sibyo ugahora urira ejo rero ugahura n'iyo mpanuka ugacika n'amaguru abiri ni nk'urugero so abantu rero twige kunyurwa n'utuntu dukeya dufite unyurwe natwo ahubwo Imana igufashije kubona ibindi bintu byinshi birengejeho guhora dushima muri byose kuko ibyo uri kuririra hari abatabifite hari udafite n'izo mbaraga zo kuryama abantu twige kunyurwa no kwihangana yumva ari ibyo binakuyemo cyane ikibazo nk'icyo kandi n'ubundi ndakibaza mama Charlene ni icy'ubuhamya bw'uyu mumama bukwiye kwigisha abantu niki yamubwira turimo tugenda tuza no gusingira umusozo ni niki wabwira abantu ku bw'uyu mumama kugira ngo tuze kumusubiza mikrofone nawe atanga ubutumwa bwa nyuma ubundi turaza gusingira umusozo w'iki kiganiro ikintu cya mbere numvisemo nuko Imana itakurengeye nta wakurengeye nibyo ntitukagira abo twitakana ntibadufashije ntibabaye hafi yacu rimwe na rimwe tugahita tuzana ibintu by'urwango ni ukuri itakurengeye nta wakurengera nibyo kuko urwego uyu mumama yari ariho n'ubu ngubu aba ari muri Amerika aragiye kwivuza ariko Imana imwereka ko Imana ari Imana n'umuntu ari iki ari umuntu kubera ko iyo haza kugira undi muntu umufasha akaba yarakize cyubahiro cy'Imana nticyari kugaragara ariko nanone yereka ko abaganga batanavuye batanashoboye Imana ari doctor ari inzobere ari umuspecialiste w'urugingo urwo ari rwo rwose kuko jewe ari amafoto nuko atajya hanze ngewe uyu mumama namubonye ku muryango ndavuga ne oya ni umunyamitwe hanyuma se ari amafoto n'umuntu ndebye noneho umuntu twari kumwe nyine kuko wanamuzi ati have shaba buretse niwe wampaye ubuhamya by'uko ari byo byanyabo noneho ndeba uyu muntu babaza izo shuro kugeza ubwo n'abaganga bamwinubirana ko tugashyiremo baramwinubiye nubwo yatinye kubivuga baramwinubiye kugeza ubwo hageze no ku rwego rw'uko abaganga bamwirukana ariko ya Mana ya Isiraheli ya Mana igira neza ikagenda kuri babaganga aho bari gukora nabo batanashoboye kuko iyo bamushobora bari kumukiza igihe yakoraga impanuka amamaze imyaka 10 ubu ari kwivurirwa na Dr. Jesus uri kugenda amukoraho ibi bintu bituma abantu dukura imanza ko bataratugiriye neza ikindi navuga nuko tugomba kwiyoroshya
tujye twiyoroshya ntabahetse nimba uyu mumama akubwira urwego yari arimo kandi uyu mumama nta cyaha yakoze ngo agikorere Imana ivuga iti reka nze shankwereke yarayisengaga kandi wabonye imirimo yakoraga imirimo y'abera izibuko wabonye korari yambitse muri ayo mafaranga muri uwo mugisha Imana yari yaramuhaye ntiyadamaraye ntiyirengagije yego yakoraga ibintu byose hanyuma abantu bagakomera bagira ujye ukomera ariko uzi ko ushobora no kuzakomereka hanyuma muri kwagukomera kwawe kwagukomera kwacu tujye tugenda dukoreramo n'Imana ubundi ikintu numva gikomesha akakubwira abantu nimba uhaze ntugahage wenyine nimba wishimye ujye wihangana ku byishimo ufite ubijere kandi ubisangizeho n'abandi nimba uruvuga rikijyana ujye ugira buvugira nimba uri umuntu ufite ubushobozi bwo gukemura ikintu ujye ubikemura kuko uwo ngo uri gutabara nawe ejo bundi azagutabara cyangwa utabarwe n'abandi ndumva ari cyo kintu nabwira abantu ikindi jowe abantu bagerageze kugira ubumuntu sibyo izi mbuga nkoranyambaga twirirwaho tutazizanyeho ubujajwa twazikoraho n'umurimo wo gusura abantu sibyo kubera yuko impamvu tujya kuri izi mbuga nkoranyambaga ni ukugira ngo ubutumwa bwiza turi gutanga bugere ku bantu bari kure bishatse kuvuga ngo hari na message dushobora gutangiraho zitari iz'ubutiku na bwa gutukana na kwa guhangana na bwa butiriganya dushobora kujya dukora n'umurimo sibyo tugasura abantu muri ubu buryo mu rwego rwo kugira ngo abantu babone ababegera hafi hanyuma ikindi numva ashaka uyu mubyeyi ntakabe wenyine duhari turi bukireho na nimero za telefone we bashobora no kuguhamagara bakakubura uyu nguyu nta kandi kazi akora urabona aha hantu aryamye mu bushobozi bwo nta na buke afite ntabwo agikora afite abana gitunze urumva ko nta kintu na kimwe tuze gushyiraho izo nimero za telefone n'undi wamusanga ku giti cye amusange uyu mumama ntiyongere gusonza guhera uyu munsi ndabibasabye ntiyongere gusonza dore yakoreye Imana ntazakene ntazagire icyo yicuza tukorere Imana ibyo yagakoze hibereye kuko Imana ntabwo izava mu ijuru ngo imutabare ikindi ni uko nasaba abaganga bakorera ahantu hatandukanye uyu mubyeyi ashobora gukira urebye uburyo yicayemo ashobora kuvurwa agakira mu Rwanda ntibidakunda bazamuhe transferi nimba ari muri Amerika nimba ari mu kindi gihugu cyahe nk'abanyarwanda bafite ubushobozi Imana yaduhaye n'abari i Burayi n'abahehe duteranye uyu mubyeyi azajye kwivuriza aho ngaho muri Amerika abe muzima ubundi azatanga ubuhamya avuga aho Imana yamukuye kuko turi ibikoresho by'Imana yego amubwira nabonye akomeye arakomeye gusa yavuze ijambo Mana yo mu ijuru abantu baryumve yavuze ngo Imana yakoze ibyo yagombaga haleluya Imana yakoze ibyo yagombaga gukora ubu kandi none aho Imana ihise ivugana nanjye mama Charlene nakoze ibyo nagombaga gukora nawe udukurikiranye Imana ivuganye nawe inyuze muri uyu mubyeyi ngo yakoze ibyo yagombaga gukora bishatse kuvuga ngo yagombaga kubikora byari ngombwa kandi ni nabyiza hanyuma rero nsoza iri jambo navugaga twaje kugusura bibona nka dusangire dusangire yaduhaye message ngo iduha ubutumwa kugira ngo tubukugezeho iyi envelope ni muyakire hanyuma Imana ibaha umugisha ikindi ni uko tugukunda wowe n'umuryango wawe Imana iriho ku bwawe kandi hari n'abantu Imana ifite bagutekereza kandi umenye ngo rwose kugera kure siko gupfa Imana iguha umugisha cyane yego Mana yanjye Yesu abaho umugisha nta cyatuma nabashimira shimiye dusangire TV yabashije kuntekerezaho muri ababyeyi beza muri abavandimwe banjye Imana yagiye imbwira ko igiye ko mu bavandimwe mbwira ko igiye ko mu babyeyi
ngo kandi ngo nzanezerwa. Yego. Shimiye abavandimwe bantekerejeho abo muri Amerika bagatekereza yuko mukwiriye konsura. Yego. Ibi bituma rero niyongeramo akabaraga nkumva yuko Imana inkunda. Yego. Ibyo yakoze byose rero numva nta rubanza nyifiteho kuko iranagerageza kunyomora kunyomora ingoma zo ku mutima. Yego. Nongera gushimira abantu bose bambaye bugufiya, abansengera, abakoze mu butunzi bwabo, mbese bituma nishima nkongera nkanezerwa. Niyo mpamvu ubona nkunda guseka. Yego. Nuko ngenda mbona urukundo rw'Imana. Yesu rero abaho umugisha. Ubutumwa naha abavandimwe bankurikiye nuko mbasaba kwihangana. Buri wese akomerere aho Imana yamushyize. Kuko nta kintu kibasha gutungura Imana. Ushobora gusakuza, wamara gusakuza ikigerageza Imana ikacyongera. Ngewe hari ikintu kimwe cyambayeho. Urumva sonde yari imbabaje we, rambabaza ikajya inkurura amaraso, nagenda kigira gutyo ugasanga nacitse ibisebe ahantu hose. Ndabana Imana, uramutse umbabariye ukankiza ino sonde nagushimira. Ubwo numva yuko iramutse igikuyemo byahita bitungana. Noneho izana ikirenze. Ibaze gukuramo sonde, noneho bayishyiragamo kigahita gitakara hasi kubera ko bari bahabaze cyane. Niyanga kujyamo kuko babonaga byanze. Noneho icyo bakoze ni iki? Babati rero ni ugukoresha pampa ibihe byose. Niba hari ikintu kimbuza amahoro mu buzima ni pampa. Kuko mba mu muriro, nicara mu muriro, ndara mu muriro. Yego disi. Nawe. Gusa ikintu mbwira abantu bihangane kandi bakomere. Kandi ikiruta byose basenge. Kuko ibintu byose twebwe turimo kubyirukankamo nk'ubu ngubu pe nayanicara nkavuga nese ubu koko Imana izongere ishyire hejuru. Ese izongere impa ubushobozi nkore. Noneho ukareba n'ibyo wakagombye gukora byose, warangiza ukabona nta na kimwe wabasha gukora. Kuko hari buriya amafoto numvaga nejeje cyane kandi yangejeje ahantu hakomeye ntari kubasha kugera. Noneho nkibaza ukuntu urajya gucuruza inyanya nk'abantu ntabwo nabishobora rwose. Bikarangira ibintu byose mbyihuriye. Abantu nibakomere, buri wese agira gahondesho ke. Ni kimwe nuko buri wese atiga ishuri nk'iryondi. Twihangarira mu mashuri Imana yadushyizemo. Nuramuka uvugije induru ngo nkura muri iri ngiri, izagushyira muri ndi kandi usanga ari ryo ritumye uvuza induru. Ari ubukene twabwihanganira, ari uburwayi twabwihanganira, ari kwambara ubusa twabyihanganira, ari urushako nabishatse bikanga. Narabishatse kuko najyaga nicara nk'abana, Imana uzambabarire basi, uzamara umubabaro, umpe gushaka nibona neza nanjye nishimye. Ariko uyu munsi wa none se ubu nabitekereza. Wabitekereza umubiri wumva utameze neza urimo kubabaza, ntibishoboka. Ariko duhumure kandi dukomere. Muri Yobu niho hajya havuga ngo nkunda kuribwira abantu uyu murongo ibice 23 umurongo wa 10 ndetse no wa 13 ngo izinzira nyuramo niho ku 10 nimara kungerageza ngo nzavamo meze nk'izahabu. Iyo umanutse gatoya ukagera kwa 13 ngo igira icyo yitumye ngo ninde wabasha kuyivuguruza ngo kandi icyo umutima wayo ukunze nikekora. Imana ishimwe. Yisohoza gukiranuka kandi. Haleluya. Amen. Kandi ngize amahirwe impa abana basenga. Impa abana ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo. Inzira yayo narayikomeje. Ntago nayo kandi nzakomeza nyikomeze. Amen. Nzakomeza nyikomeze. Nabwiye Imana niba hari n'ibindi bisigaye bizane ntari kumva uzambabarire. Nuramuko ntabaye uzantabara ntabaye, ntuzansubize mu mubabaro wanjye. Uzasubize mu mubabaro wanjye. Haleluya. Mubabaro wanjye. Nuntabara ukankiza uburwayi, nuntabara ngahagarara hera, nuntabara uzantabara untabaye,
uzasubize mu mubabaro wanjye. Amen. Naho ngarukiye. Nigutabara izagutabara igutabaye. Ariko nakomejwe n'abana nabo bakijijwe. Tukicara hasi niba dupanze amasengesho y'ibiri tukavuga tuti n'ubundi twayakoraga tutanayakoze, reka tuyakore. Tukicara hasi tugasenga. Mama Charlene, dusengere tugane ku musozo. Imana nigutabara izagutabara igutabaye. Dusengere tugane ku musozo. Mwami wacu Yesu, ishimwe ryawe ryabonetse. Igira icyo yitumye ntawe ujya yivuguruza. Iyo ushatse gutabara ntawe ukuvuguruza. Ariko nitaye amando zobrere niyo ugiye gutera nta muntu ujya ukuvuguruza. Iyo ugiye gukiza ntawe ukuvuguruza, niyo uri kwigisha ntawe ukuvuguruza. Yesu we, niyo mpamvu abari kukuvuguruza bose wabashyize hirya kugira ngo banze umwigishe. Ntawe ukuvuguruza. Kandi nuza gutabara uyu mubyeyi nta muntu uzakuvuguruza. Twongeye guha izina ryawe icyubahiro. Kandi twongeye kuvuga ngo uri umwami. Kandi twanabimenye ngo ugomba gukora ibyo ugomba gukora. Twabimenye ko udukunda mu ntambara no mu mibabaro. Twabimenye ko ibintu byose ujya wemera bikatugeraho. Kandi twamenye neza ko ubu bifitemo inyungu nyinshi. Tunejejwe n'uyu muryango wahagaze muri uru rugo nk'umugabo, uhagarara muri uru rugo nk'umudokiteri, wahagaze muri uru rugo nk'umwambasaderi, wahagaze muri uru rugo nk'Imana. Ibikorwa byawe ni ibintu byirengeye cyane. Ntago twabikurura ngo tubyumve ukuntu mu myaka 10 agihumeka. Isi yose dore guhaye icyubahiro, n'abadukurikirana mu kanya barakiguha. Dore nanjye ndakiguhaye. Uri umwami, urihagije, uri umunyembaraga. Ubu butumwa buzagere mu bitaro bitandukanye. Ubu butumwa buzagere ku baboreye mu rugo badafite n'ubageraho. Ubu butumwa bugere ku bantu bafite indwara zoroshye barimo kusabira gupfa. Ubu butumwa bugere ku bantu bari mu ntambara bavuga ngo ntago gihari. Ubu butumwa bugere ku bihebye ndetse no kubateye agahinda, hanyuma bakomezwe bongere kugirirwa neza nawe. Urakoze, ndagushimye. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen.